Muraho bavandimwe mwese aho muherereye, abakunzi ba channel Mutabazi Eye Official, ndabasuhuje mwese mbifuriza amahoro y'Imana, mbifuriza amaronko meza, mbifuriza ibyo mukora byose kugira ngo birusheho kugenda neza. Kabangarutse rero kugira ngo tuganire uno munsi wa none, ngira mbahezeho testimony ntoya nshima n'Imana hamwe n'igisirimba cyangwa se kugira ngo tugarurire Imana yacu amashimwe numvishije binkora ku mutima kugira ngo uno munsi nishimire nkoresheje igisirimba. Nkaba mbabwira ngo abenshi muranzi abandi banzi, ariko mazina nitwa Mutabazi Patrick, ntuye muri Canada, ndi umupasiteri. Hanyuma niwumva ibintu byose uko bivugwa biki ku mashusho media, hari imiyaga myinshi, hariho imivu, hariho amashahi menshi, imivumba, imihengeri, yose ntabwo dushobora gusubira inyuma, ahubwo bidufasha gusonga mbere. Yuko hari igihe cyabaye turagwa, kuko mubizi umuntu n'umuntu, niyo ndi umupasiteri, ariko ndababwira ko nari naraguye, ariko ubu ngubu nasubiye mu gakiza, nasubiye mu nzira ntumbera umwami wacu Yesu Kristo, yuko niyo shingiro yo kwizera. Rero iyo tubona biriya byose, imiyaga mibi, imvura, imihindagano, inkuba zikubita ariko ibyo byose tutazidi gusonga mbere, ntabwo bishobora kutugira kandi ngo turepuriye inyuma, ntibishoboka. Twahisemo gukurikira Yesu, twahisemo inzira yuko twari twarayobye turayoba, ariko umwami wacu ni umukiza kandi aradukunda buri gihe, yicara ngo adutegeye amaboko. Niyo twocumura, niyo twogira gute, ntabwo azadutererana, ahubwo we ngo yicara gusa adutegeye amaboko ngo tugaruke mu nzira nyayo. Rero nkaba nyaragarutse, ubu nkaba mpimbaza umwami wacu Yesu, ubu nkaba ndi kumwe n'umwami, ubu nkaba umutima wanjye ukaba uhamanya neza. N'ubu uyu munsi nogira gute, no kwitaba yuko data ashobora kunyakira akampobera. Haleluya, haleluya. Rero mu Kristo hari igitabo cy'umugenzi. Mu Kristo amaze gufata gahunda, cyangwa se amaze kumasha kuva mu mudugudu w'irimbukiro aja mu rurembo Siyoni, hari ahantu yageze ahura na Apoloni. Rero aramwitanga, yako yari ikidayimoni gikomeye cy'amaboko, aramwitanga ati rero uno munsi ndakwereka. Mu Kristo arahagarara. Apoloni kera baramufashe, amukubita hasi. Amaze kumukubita hasi, agira gute mu Kristo, Apoloni atangira kumuja hejuru, amugiye hejuru. Mu Kristo ngo yibuka yuko yari afite intwaro yiwe, ngo arayishomora, ngo arayisingira, ngo arayimucumita, ngo aramubwira ngo have yewe Apoloni, ntunyishime hejuru, iyo nguye ndabyuka. Haleluya, haleluya. Ntibitangaje rero twaraguye, ariko ubu ngubu twasubiye mu gakiza, turashima Imana. Kaba rero ngira ngo nishimane namwe aho muri mwese, kugira ngo nshyiremo uno mukunga, hanyuma tubashe gutambira Imana.
uri mana mana imana uri mana mana baba mana uri mana mana baba mana mana uri mana mana wabaye imana uri mana mana wabaye imana uri mana mana wabaye imana mana Nairobi mana wabaye imana muri Kenya mana wabaye imana muri Kenya mana wabaye imana mana we urandinze mana mu bikomeye byose aho naciye hose urandinda uhora uturinda uro gushimwa mana di mana we se muri bya bihe iyo nza guhamagara nari kuja he papa ugira neza mana di urarinda ni ukuri urambwira umwijima naciyemo mu gikombe nanuzemo wambereye imana imana papa ugira neza ni ukuri siko twaciye mu byuma iyo nza kugira sida nari kuja he mana ugira neza papa warandinze ni ukuri warandinze umwijima naciyemo mana we warandinze papa kugeza igihe nyawuviriyemo kugeza nyafashe umwanzuro wo gufata itabazi yo horaho uro gushimwa ibihe byose uri mana papa uri mana ni ukuri uri mana warandinze mana we ibyo naciyemo byose wambereye imana urandiye siyonze kugeza umunsi wanje cya gihe nari kuja hehe papa ugira imbabazi mana
uri Imana papa. Oh, nzahora nkuririmba, nzagutambira, kubwire n'abata batakuzi Imana bakumenye, ushobora byose. Niyo ibindi byoza n'ibikangisho intare ziritse ishobora kudukanga. Twahisemo agakiza, twahisemo agakiza, twahisemo agakiza, agakiza kawe papa. Ariko ibibabaje nuko abiyitirira wowe umwami babone ko twahemutse. Uzabamurikire mwami, babone ko twahisemo byiza, babone ko twahisemo agakiza kuruta kurimbuka. Imana data baraturinze papa. Imihengeri twari turimo baraturinze papa, batubereye Imana. Twahisemo agakiza, abagabo bawe muri burere amara amajyepfo ujya mu ijuru. Baboba reka nahisemo kugenda, namara amaje kuja mu ijuru ntacyo ushobora kumfana. Kandi hibagiwe abasengeye bose, Mana baho umugisha. Yo abampamagaye bose bambwira ko basengeye, Mana baho umugisha papa. Ntacyo bitura ariko wowe wenyine gusa babavugiyemo Mana, kandi amasengesho yabo yarumvikanye. Yo shimwa data we, nzahora ngushima. Kutemeye ngo ngende buherehere, kutemeye ngo mpande utembagare, ngende nyoye kuzibukwa nawe. Yo data we, wamfashe ukuboko papa, nari mu isayo bikomeye, nari mu musayo hanze kubihitiramo, ariko wambereye mutabazi, wambereye agakiza papa we, wambereye agakiza, wambereye agakiza. Nzahora nkuririmba, nzahora nkurata, nzahora nkwibuka,
yuko wandinze cya gikombe papa, wandinze cya gikombe cy'umwijima, wandinze urupfu, wandinze agahinda k'iteka ryose, wandinze umubabaro w'iteka ryose. aho gusa n'ubusiyo kandi urasarura, mfata ukuboko njyana mu gakiza, kore w'iteka ryose, uro gushimwe. Uri Mana wabaye Imana, uri Mana wabaye Imana, Mana we. Uri Mana wabaye Imana, uri Mana wabaye Imana, Mana we. Warahabaye papa, yo muri Kenya Mana we, i Kampala. Amen, amen. Ndangije rero gutambira Imana nigaruye amashimwe yuko yandinze aho naciye hose, nza ntekereza ukuboko kw'Imana, imbabazi z'Imana zihoraho kandi zirakomeye. Ese muri wa rugenzi iyo nja kugira ikibazo, iyo nza kwitabira y'Imana ubumva ndi hehe? Uwo mwese muba muvuga ngo Mutabazi yagize gute, ngo hari umupasiteri waguye, ngo none ngo aguye mu byaha. Ariko tugira Imana ishobora byose, Imana itaza ibura guseruka mu makuba no mu magoro. Imana yambonekeye, Imana yanyeretse umuco, Imana mwirimbukiro, injana mu gakiza, Imana mu musayo, inyicaza mu bikomangoma, inyicaza mu nzira y'ibikomangoma, inyicaza mu nzira nziza. Izina ryawe Yesu rihabwe ikuzo n'icyubahiro yuko nyasuye kandi gusubira mu gakiza kawe. Ubu ngaba mpamanya nawe yuko uno umunsi wose umpamagara papa, nshobora kugenda mu bwami bwawe. Izina ryawe rihabwe ikuzo n'icyubahiro. Amen. Bavandimwe mwese abakunzi ba channel Mutabazi Official, mwese ndabakunda kandi mbifuriza ibihe byiza. Rero mukore subscribe, mukore share na like na comment. Imana yo mu ijuru ibane namwe. Amen.